wanjye tuza, njye nawe twigamirirwe. Mutima wanjye tuza, njye nawe tujye inama. Nyemerera twibukiranye impamvu yaguteraga kwishima. Yesu nashimwe mwene data nshuti y'umusaraba, turacyaganira ku bubyutse, ububyutse bw'umuntu ku giti cye. Twatangiye tubona ko ububyutse bubana n'ijambo ry'Imana. Abanyamubyutse bose bagiye bakunda ijambo ry'Imana, bakaryiga, bakarisoma, bagatega n'amatwi abari kurivuga. Cya kabiri, ububyutse bwagiye bujyana no kuririmba, bakaririmba abantu b'Imana bagiye baririmba. Hanyuma ikindi, bagasenga. Twarakibonye. Uyu munsi rero ikindi kintu rero gituma umuntu agira ububyutse ni iyo yishimye. Dusomye muri Zaburi 145, haravuga ngo umutima wanjye uhimbaza Uwiteka. Mwe bindimo mwese ngo muhimbaze. Ibyo rero bituma ushyira ibyiringiro ku Mana. Usomye Yesaya 43:1, naho usanga herekana uburyo ki ngo abasore b'imigenda bazagwa barambarare, ariko abaho Uwiteka bazabyuka rwose, ngo bazagira ibyiringiro, ngo bazagenda bagwiza imbaraga, bazagira imbaraga, bazagenda bagwiza imbaraga. Ibyo rero n'uyu usomye Zaburi 42:4 nayo irabivuga ko bagenda bagwiza imbaraga. Imbaraga z'ibyishimo, imbaraga z'umunezero, imbaraga z'amahoro. Iyo ushaka rero kugira ibyishimo, ntabwo ureba ku byo wasengeye bitarakorwa, ntabwo ureba ku bintu Imana yakoze. Ibyishimo ntibava mu byo Imana izakora, biva mu byo Imana yakoze, kuko ibyo Imana yakoze nibyo uhagararaho watura ibyo izakora. Nkwibutse ku ibyishimo byawe bitavaga mu isi. Mbese ntiwaretse kwizera, mbese ntiwakuye amaso ku Uwiteka. Aho ntiwibagirwe za mbabazi yahoranye kuva kera, aho ntiwibagirwe kwa dahinduka. Muri ibyo byavuze ngo ibyo mfite kwari byampaye byose mbifitemo umufasha, aravanga Imana ishimwe cyane. Umufasha mu byose bikomeye ngo Imana ishimwe cyane. Iyo ushaka ari ukugira ibyishimo, uhera ku byo Imana yakoze. Kandi muri byavuze ngo warimigisha y'Imana yakugabiye uyabare ntusibye n'umwe mwinshi wo gutangaza. Reka nkwifurize rero gukomeza kongera kumva wongeye kunezerwa Imana. Isigaye ni kwereka amaganya, isigaye ni kwereka ibintu udafite, isigenda ikubwira ngo hari ibyo ubuze, kwereka abakuruta. Ariko reka nkubwire, ni ibanga nkubwiye, iri ni ibanga nkubwiye, kandi ibanga rirakomeye. Nushaka gushaka Imana, tuyishakire iyo ujya kuyishakira aho uva. Nubura Imana ahantu wavuye, ukayibura mu kuvuka kwawe, ukayibura mu gukura kwawe, ukageza umunsi turayibona n'imbere ntabwo wayibona. Waburira Imana mu byo wanyuzemo ngo uyibonere mu byo utaranyuramo. Niyo mpamvu Bibiliya igenda ibya Abisirayeli ngo mwibuke ko nabatungishije Imana mu butayu, mwibuke ko amaguru yanyu atabyimbye, mwibuke ko mwaciye mu nyanja itukura. Abisirayeli ikintu Imana yababwiraga ni ukwibuka iby'Imana, uburyo babanyemo n'Imana. Niyo byagomba gutuma bagumya Kanani. Ikintu cyonyine kizaguhira umuntu udasanzwe kugira ububyutse ni ukwibuka iyo urugendo rwawe n'Imana mufatanyije. Iyo ubyibutse rero ntugwa, ubyibutse ugira ibyiringiro, ubyibutse ugira ubuhamya. Ubuhamya buva mu by'Imana dukoreye. Kugira ngo ugore yatapfe, nuko Dawidi agomba kwibuka ko Uwiteka amurokoye amenyo y'intare n'idubu. Ni kuri ati ntiyapfa gupfa utibutse ko n'intare zapfuye n'idubu zapfuye. Nawe ufite mu buzima bwawe ibintu byinshi byapfuye, Imana yahishe ibintu, Imana urugamba Imana yakurwaniriye. Nkwibutse ko uzi bike, ntabwo Imana ishinzwe kuvuga ibintu byose. Imana yakubwiye ibyo ubasha kumva. Hari ibindi Imana ikora itakubajije, hari inama Imana irogoya, hari ibintu Imana ikuraho nta nama ikugishije. Iyo ni ibanga rikomeye. Ibyishimo by'umuntu w'Imana biva mu by'Imana yamukoreye, ntibiva mu byo ari gusaba kugira ngo yishime, biva mu byo yahawe.
mu byo wahawe hari nk'ibyo wasabye hari n'ibyo utasabye hari n'ibindi Imana iri kugukorera bikiri mu ruganda ibyo nibanga rikomeye ubu byose rero burangwa n'ibyishimo reka wongere wishime isira kugira ngo niwiganye rero hari ibyo ubuze ure n'ukirengagiza ibindi bintu bikomeye kandi ibibazo byose ufite hari ibyo urufite birenze ibyo ufite uyu munsi ari gukora ko Satani ari umugome arabikwibagiza ibanga ry'umunezero rituruka kuho tuva ku byatubayeho uburyo Imana yatubaniye ntidute ntiduhane ishaka kudukoza soni yari ifite uburyo yaratwimanye rero kandi iracyakomeje Imana iguhumugisha mu izina rya Yesu Kristo amen bisajya kugutoranya nuko nta nenge yakubonagaho mbese umwanzi ntiyakwibagije amagambo y'inkomezi mbese umwanzi ntiyakwibagije rwa ruzi rw'amaraso y'imbabazi mbese wibagiwe amagambo kwajyaho intege abarambiwe utibashije akamwongeramo imbaraga ibuka mbese wibagiwe n'aya zaburi kwaza gusubiza intege mu bugingo akakuyobora inzira yo gukiranuka kubwa izina rye mbese ntiwaretse ukwizera mbese ntiwakuye amaso ku Uwiteka aho ntiwibagirwe z'imbabazi yahoranye kuva kera aho ntiwibagirwe kwadahinduka mbese ntiwaretse ukwizera imbaraga mutima subira ku rukundo rwa mbere ni wowe uzabona imana wishukwa n'uyu mubiri uzabora mutima byuka haguruka ugwize imbaraga mutima sobera ku rukundo rwa mbere ni wowe uzabona imana wishukwa n'uyu mubiri uzabona